Ntabwo nsinyira umugore uwe papa warahari. Icyo nashigira bati uyu mugore buri munsi arabakubitisha. Urumva nirari n'umugore aze gure bigaragare. Tuma uvuga ko ari umugore wa papa. Nibivuza akantu gatoya. Nibivuga kwemerwa. Icyo avuze kiremerwa. Undi mu by'ukuri sinajya ngo mbeshye. Ndebye ni nk'umugore we. Ehe. Nkumva ko nibyahora. Umugore we. Urebye imiteja bivuze n'ubu nazano turabisubiramo urumva nge nago nza umva n'ubwanyu twamwiko mama happy nge narenga nyurumva bite amakuru twabasuye yende Odi Marimo Na Marimo Ho kwinjye so kom Ni jama ko mareche Stopa wese Wa kwinjye mu komo Kumara miki Nyine mu buzi nimba ari muturgane Ubu yabarimo akaba tatwikirije bakte Ngo? Na urimo yari yicaye ngo no gutubwira. Hajeze. How many mirosi? Eh. Ese wa mugiye akase. Wa mani. Ngaze gwenje naza mfite. Nzi kubona azigenge yo mupanga ayi kandi wazi. Kuki sutazi mu akandi uzifite? Hizo telefoni basi tumamagare. Utuye hano? Wazimaye nimbo ziri? Nge nazo nzi. Uwamaye nimero zipawa? Ni umunyamakuru bagite. Ni umunyamakuru mwafatanya akazi. Genda umupangayo nk'abandi bose. Wese mfite ikibazo? Dore hamagarize. Uramuzi? Kutavuga se. Uramuzi? Ndamuzi nyine. Ninde? Ni umugore da. Ni umupangayi. Ni umugore wa papa. Batunga nimero ya sebuja se. Ni umugore wa papa wawe? Ni umupangayi. Kutari gucamo Nyanza gucamo Bravo naba aba bahangaha Bita Wawa nepo Isawa Bitwa nepo Yeah Ubona shakubaza sibyo Papa uyu mukobwa uramuzi nguna? Ndamuzi. Umuzi gute? Umuzi gute? Umuzi nka bose uba uducumbikiye ma. Utuye hano? Yeah. Okay. Ngo ikibazo cyo gukubitwa ku mwana ukizi gute? Uwo mwana barayo bakubise? Naragiye mu mutekano ntago nari mpari abyumvise gutyo. Ushinzwe umutekano? Eh. Eh. Noneho umuntu ukorana n'umutekano w'akagari
wabyumvishe gute mbije ko nyine bise kubisa abana ako umuntu tarwari sinamenye ibaya bazize iki cyangwa se bapfuye iki gusa nyine icyumvikanye cyakubiswe nibyo numvise bakubiswe numvise babyumvise nago mwe bikurikiranyishe mwagerageje gukurikirana ikibazo mumenye isi impamvu ni gute umwana abana mukomereje twebwe dukurikirana ikibazo duhurijwemo cyangwa se twoherejwemo na gitifu cyangwa se na mudugudu wacu ubwo rero iyo abazo nzego zidukure zitatworiyense ntabwo tubasha kujya gute ntabwo twe dufite uburenganzira bwo gukurikira ikibazo ku makuru we wumvishe ngo yakubiswe gute nibyo numvishe na ntabwo abana babashije kumbwira amakuru y'uburyo bakubiswemo cyangwa se y'ibyo bazize gusa nyigera ha mvishe ngo abana bakubiswe kandi basanzwe bakubitwa kuva nayo naha kuva mageze ubwa mbere bari bakubiswe na se wiwe niyo nkuru numvishe ya mbere iyi rero niba hari ubundi kwenda shaka kuba barakubiswe ntaragera ha cyangwa se n'ubwa mbere babyumvise sawa mama ngo bimeze gute se ko ntabwo tubwira abana ngo bakubiswe wowe utuye he nyemba muhari ngo abana bimeze gute rero ikibazo kiraho ikibazo kiraho ahantu haba abantu haje kugura ahubwo nsanga nagwa kingu harimo andi mazu ntago ari ahakunda ikibazo ukuntu kimeze njyewe ejo bundi ku ejo musiba ejo imvura yabyutse igwa ya mvura yabyutse igwa ari mu gitondo noneho njyewe ngira ikibazo cyo kujya kugura amakara hari ahiye sijya ncana noneho hari ibintu uza bino by'ibifuka bacana noneho ndavuga ati ese ko nabuze ukuntu njya kugura amakara uwakwicanira bino bintu hari ikibazo ubwo mfata isafuriya ndagenda ndacana noneho burira buracya noneho ejo nko mu masaha ya nimugoroba abana bavuye ku ishuri noneho umwe aratangira ngo ariko ngo umuntu uducanira ibintu ngo ni uwa hehe ngo uyu muntu ngo uza kuducanira ibifuka ngo ni ibiki namubwira ati se uwo muntu ucanira ibifuka ninde ariko akaba ari umuntu waduteranyije none si ibyo bintu ko byari bimaze igihe ko nanjye n'amezi abiri naringiye nujuje hano ko ibyo bintu bimaze igihe ko aribwo bibutse kuvuga ngo ibintu narabicanye ndangije ndababwira ati ariko se nimba ari ibifuka nacanye koko ibyo bintu byatuma umuntu agira induru akagira imisore arangije abana barakomeza baratongana noneho rero njyewe naje mvuye mu gakenyeri nari ndi kumwe n'abari abantu ndaza mfata indobo nari mfite y'umumama hano hirya ndayifata ndagenda ngarutse nsanga papa wabo abahagaritse hano ariko ubabaza ati ese ibi bintu by'ibifuka muri gupfa by'ukuntu umuntu yabicanye bimeze bite ubwo rero si njyewe naje bahagaze hano ababwira ngo ibifuka kuki musakuriza ibifuka kandi ibifuka mutanabigura murasakuriza iki nimba yarabicanye mwamubwira nimba yarabicanye akabaha amafaranga cyangwa mukagira gute ariko mutiriwe mugira gute muteza rwaserera arababwira ati rero yarahagaza ati muzajye mubifata mubishyire he mubishyire mu ntuza mu mufuka mubishyire mu ubwo ngubwo wari wateye itiku aramubwira ngo noneho ngo nzajya mbijyana mu rutoki ngo sinzabishyira mu nzu nibwo yagize gute yahise amufata aramukubita nta kindi kintu mpfa nabo rwose ndi umupfangayi nta kindi kintu mpfa nabo ahubwo njyewe ikibazo mfite ni uko bahindukira bakagenda bavuga ngo ndi umugore icyo ni cyo kibazo nanjye mfite kandi ntabwo ari umugabo wawe bitari byo ntabwo ari byo naje nkodesha nicyo kibazo ko arimo kubakana ko ntabwo mbakutisimba hano
kandi amakuru ava hano sibyo ntabwo nge mva hano aho uvuye nk'umwana muri uru rugo kandi amakuru yasa urashobora kukwema amakuru kuko abaha uri akayakwima kuko aba hano uri akayakwima kuko hano na papa ntakuvugisha kuko aba hano n'ingu n'abagacikeka kuko afite iby'indamo aramukiye ibyo mvuze kubaba hari bati uzenguruke urebe n'inyuma uzi urebe n'ahantu mba ntabwo yari bakibazo aha se haba umugore hari ntaho abandi kuki nta wundi bafite rwose kuki nta wundi bafite ahubwo we afite ikindi kintu niba ese bakubiswa ni mama uyu mu mama ko afite akana gatoya kakiri gato umwana muto wese yamubuza gukora ibyo akora ndi kubaza uyu mwana ni wa papa wawe ntabwo nsinyira umugore uwo papa warahari icyo nashyigira bati uyu mugore buri munsi araba kubitisha yumva niba ari n'umugore azegure bigaragare icyo nge namubwira bamubwire njye nanashaka njye no kumusa none se aravuga ngo ndi umugore we umugore n'umugabo ntabwo bajya mu nzu ngo umwe yakodesha indi n'undi umupira uri mu kibuga turi gukina ahubwo ikibazo nimba cyabaye gutyo bo bahise bumva yuko nge ndi umugore bakubiswa ubwa mbere kubera wowe ninde muntu wundi abatanga y'imubabazi nimba bakubiswe atari ubwo bwa mbere bavuze ngo ibintu nabicanye kandi byari bimaze igihe bimaze igihe hoya byari bimaze igihe ibyo bintu zabiri hariya ni ubwa mbere nabicanye akwihoreye urumva akatwihoreye ariko ntayabunani imiryango nanjye nanakodesha ariko kugirana ikibazo bikatuma n'abantu babangamirwa niki gituma uvuga ko ari umugore wa papa niba uvuze akantu gatoya niba uvuga akemerwa icyavuze kiremerwa icyavuze kiremerwa icyavuze kiremerwa none se niba ari amagambo kuki biba mu gipangu cyanyu harabisa cyangwa mugeni cyangwa n'abandi batavuga uri kumva none se nimba umuntu icya mbere cyo sinkora nirirwa nicara hano nimba se w'umwana anyohereje amafaranga uri kumva bagira ishyari bakavuga ngo ko yirirwa yicaye none se azajya anyohereza amafaranga mvuge ngo dore ngaya arayanyoherereje none si kureba mfite umwana uyu mwana namuvanye Kanombe ejo bundi namaze y'amezi abiri ibyo ngibyo nibyo nakwirirwa nirukankamo mbura ibivamo we mu bana se oya mbabarira rwose niba ntibivamo we mu bana nirirwa niwirirwa ibyo ngibyo bivuga n'amagambo utekereza impamvu niyo abangaba batekereza cyangwa bavuga ko njyewe impamvu icyambere cyo icyambere banzize ngo ni uko nirirwa nicaye nubwo nirirwa nicaye nta muntu nsaba uri kumva njye ndi mu cyiciro cya mbere inaha mamaze imyaka irenga 20 nta muntu nari nagirana ikibazo n'ubu wahamagara sosiyare w'umurenge ushinzwe imibereho myiza igihe maze muri muyumbu nta muntu nari nagirana nawe ikibazo ngo niwe wakubitishije abana ngo ni njyewe wabakubitishije none se ko abantu bari hano ko naje uri kumva yitonganyije gutyo nkamubwira ati inshuti yanjye ibintu narabicanye ariko nimba narabicanye ari ikibazo reka ngire ikibazo nuko abana batabonetse bakwibwire byinshi njyewe nta kintu mpfa nabo naje gupanga naranamubwira ati nimba mwebwe mubona ko ikibazo ari njyewe inzu yanjye nyigenda nahe ku mufuka ntabwo naba amaze imyaka irenga 20 muri muyumbu ngo nindangiza ngire gute njyewe mfe n'umuntu ngo mukubitishe se aharyama amaryamye ibyarya mbirye n'iki kibemeza ko ari umugore wa papa wanjye ariko umva amagambo ngo kanaka ngo kanaka harimo abakobwa benshi kuki ari bavuga kandi afite n'umwana si abana se si bibase hano hariya se si harimo abandi bakobwa ahubwo ahantu hari urujijo ni ikibazo kigiye giti ni ukubera iki abo bana bakubiswe bamaze kujyana bifu n'uwo mudamu ni ahantu hari ikibazo by'ubwanjye ntashobora gusobanura ahubwo biri mu mitima y'abo bana na se n'uwo mudamu uyu nguyu bishobora no kuba uwo mudamu atazi uko bimeze ariko noneho ikibazo ni ukubera iki abana bakubiswe hamaze kubaho imvururu hagati y'abo bana nanone n'uyu mudamu ni icyo kibazo gihari harimo akantu umuntu agomba gushaka kuko abana nta kibazo bariho umuntu akwemeza gute ngo umuntu ni umugore wawe mutarasezeranye nta mwana mufitanye ibyo bintu biba usanga abana mwarasezeranye bamubyaranye mwarasezeranye nambe nawe ndavuga ati mpetse umwana we iki nicyo kimenyetso iki nicyo kimenyetso cyo kuba ametse umwana we uyu nawe ni umupangayi wadusobanurira
Na byoze mwe mubizi gute? Ngiye ntagomba mpari nabumere. Eh. Umbesha bakubita n'ingoro. Babakubita. Nimunse usibyo uwesha je abone nako barakubise. Barakubise kwa banga abana. Bakubiswe nande? Na papa wawe. Kubera iki? Ntago mbizi ngiye mugira hano ninjoro. N'abaturanye na ntago mwigeze mubaza impamvu se bakubitwa. Ntago nazibaje turaturanye numvisha bamukuru babakubita. Ndavuga twenda ntago ndamye ibyari byo ariko narabyumvise. Ngo yuriye mudamu n'umugore wa papa w'uyu mukobwa. Ngo ntago mbizi. Nirebera aho hijya mu gikari simbizi. Ujubona ni ibiki? Ibyo numvise nuko numvisha bakubita. Haciye mundi munsi wejo, haciye mu munsi umwe barongera barakubitwa. Ariko se namenya ngo bakubiswe bazira iki nabyunze. Urukundo hagati ya yeye mama na nuriye mu papa. Ntabwo nabimenya mbyuka nigendera nkagera ku mugoroba. Atabwiza kuri ba. Ya ntabwo mbize no yahijya mu gikari. Nzinduka mu gitondo ngenda ubu nibwo naje kare. Rero ntabwo nabimenya. Cyo navuga cyo nuko numvisha abana babakubita. Ntabwo namenya ngo bakubitiwe iki nabyunze. Ntabwo ugeze gukurikirana impamvu. Nabanje kugira ngo arabahana nk'umubyeyi ndavuga ntabwo nakwiruka mbaza kandi numva ari so bakubita. Umugoroba mbyumvishe ntabwo ndavuga ngo se twakunda kubakubita bari aho barara bakinze twe turaturanye batuye nko muri umujyi wa tura muri uyu hari ugukubita mama ngwino nawe dusobanure hari ugukubita nkaho uri guhana umwana bisanzwe hari no gukubita ukubita bakubitswe gute ntabwo namenya ko ntabwo nari mpagaze ariko narabyumvise ibyo wumvise gute bakubitwa bwa mbere numvisha bakubita nk'ukubita umwana nk'uko wahana umwana bisanzwe nimugoroba rero nabwo niko nabyumvishe nagiye kuvoma ngarutse nsanga n'ubundi aracyabakubita ariko nabangutse sinavuga neza ngo bari byarenze cyane mama wowe iki kibazo kibona gute ngaho iki kibazo kirambangamiye kandi kiranankomereye njyewe muntu uri kumva wihigira buri kimwe cyose nageze inaha kera nihigira ndinze ngeze imyaka 20 ndina uri kumva naje ejo bundi nje gukodesha nari mvuye hano haruguru nta kibazo naba nagiranye nabo ndaza nza gukodesha hano nkihagera hashize iminsi noneho abana nawo uri umubyeyi cyangwa wenda uzanabyara ntago abana babura amakosa ubwa mbere amukubita yaramuhagararanye n'umuhungu hano ku marembo abaza mugenzi we ati se kanakarihe ati ntawuhari abwira uwo mugenzi we ati jya mu nzu ukinge nazaze kundeba arangije wa wundi yaraje azahamagara papa we amuhamagaye aramubwira ati izi saha uri kumwe n'abahungu kubera iki nicyo kintu yamukubitiye ejo bundi nanone amukubita yari yagiye mugenzi wari hano mu nzu arangije aramuhamagara amubura amubuze yicara hano aramutegereza arategereza ngo ace hano ku marembo abwira wa nkunda tijya mu nzu mbwa tijya mu nzu noneho numara kujya mu nzu naza ntumukingurire aze kundeba umukobwa yaratashye aho kugira ngo ace hano azenguruka hepfo araza asanga yamukinguriye aramubwira ati sinakubujije yuko umukingurira ataje akambwira ahantu yari ari arangije nibwo yamubwira ati kingura ati ubwo ngubwo nimba wamukinguriye mwese mugira gute mufatanyije amakosa ariko uko ni uguhana nk'uko umwana ahana umubyeyi nagwigeze abakubita ntabwo kwa kundi uvuge ati wari wagiye hehe kandi natwe twarakubiswe umwana ko ngo yakomeretse yakomeretse ntabyo nzi pe ntabyo nzi nta mwana ukomeretse n'ubu ngubu bagiye kuva ku ishuri nusanga hari ahantu bakomeretse nta hantu yakomeretse pe uyu mukobwa mufitanye iki kibazo njyewe uyu mukobwa rwose naje nje gukodesha muri iki gipangu ntago yari ahari urumva uretse kumva amagambo ahantu hari abantu ntago byananirwa kumvikana amagambo ngo kanaka ngo njye ngo ndi umugore wa papa njyewe ubwo icyo kibazo njye ikintu ngiraho ikibazo ni uko bavuga ngo ndi umugore we kandi mfite papa w'umwana ese nimba atanahari akaba agira gutya akanyohereza amafaranga dufite ukuntu tubibarana kuki banshinza ngo ndi umugore wa papa wawe kubera iki kuki se ari we bavuga
kandi hano habamo abandi bande bavuga kuki ari we bavuga ni bande bamuvuga abantu bose muri iki gipangu cyangwa abantu cyari we bavuga nje impamvu nukubera nirirwa nicaya nindi ticara nirirwa nicariya ntawe nsaba umuntu ntawe nsaba amazi ntawe nsaba isabune byose ndabyimenyera ahubwo nje impamvu ni igiki gituma birirwa bagenda abantu abana badahari ni wamenya ukuri n'ibinyoma oya nje ibyo mbabwiye n'ukuri ntago nje ikintu kinambabaje gituma mvuga ngo ni igiki gituma bambunza ngo ndi umugore we nuse ndi mubi ku buryo ntabona umusore n'icyo naza none si yo mvuga ngo uri yareka nkubwire iyo nshaka nari kuvuga ngo nubwo ndi umugore we twari kuza tukabana muri iyi nzu iriya ntituyikodesha nanjye sinzajye mwishyura nkavuga ati ndaprofetize nzajya ngumamo hano ubwo nyine mbaye umugore wawe none se kuki mba hariya nawe akaba ahangaha ubyumva gute njye ntabwo biri guca bigahingukira kubera iki kubera ko ari ukujijisha nk'uko kose ntabwo ari ukujijisha rwose peru nta kintu mfa nawe njyewe mbana n'abantu amahoro ahubwo sinzi njyewe ikintu kimbabaje n'ubu ngubu nari ngiye guhamagara sosiyare w'umurenge ngo bimaze kumuhamagara nshaka kumubwira ati njyewe mfite ikibazo urumva ayi kugira ngo n'ushinzwe imibereho myiza azaze yumva icyo kibazo yumva ukuntu bimeze ariko njyewe kugenda nshinza ngo ndi umugore wase ntabwo aramfatana nawe nta kwirirwa twicaranye hano gucya ngo nibwo mugo ndi umugore wase ari hese papa rwose yari yicaye n'abantu babikubwira yari yicaye sinzi ahantu agiye ubwo rero ntabwo naziri icyaha cyuzuye ntabwo ari mu nzu singiye inzu ishaka papa kubera iki akareka namushake amushake gute se kandi yakanye ko atari umugore se kuko byabaye mu gitondo bagata mama bite amakuru iki kibazo cyo gukubita abantu uyu munsi cyakugezeho oya haba abanya abantu bari hano ngende basa abantu bari abatutse nabyumvishe mama sawa ba sibyo sawa pero situgenda ikibazo cyabereye hano mu gitondo cyangwa nijoro cyo gukubita abantu bimeze gute byabaye nimugoroba byagenze gute n'udukuntu byaje abana bavuye ku ishuri barangije kujya ku ishuri umutori narangije aratangira aritotomba aravuga ngo ariko se ngo umuntu ucanira ngo ibi ngo ninde ndabizi siporo njye aravuga ngo ariko ngo umuntu waba ubicana ngo nawe ngo yabakora ibintu bibi ngo kubicana aho ngo yanyuze akabicana ngo akabirangiza ngo ni ukubera iki ngo ajye acana wenda agasigariza n'abantu ubwo ngubwo arakomeza arijujuke maze kwijujuta ndamubwiye rero ihangane njye ntabwo nzi umuntu wabicanye ariko uyu munsi ntabwo njye nabi ndamubwiye ati uyu munsi njyewe ubundi isanzwe mbicanaho ariko ntabwo mperuka gucana ku kandi twese turabicana abana barakubitwa ubwo ngubwo nyine nibwo nyine hashize umwanya nyine uriya mama nyine araza arababwira ngo si ubundi ko numva muri kwijujuta muri kwijujuta kubera iki abana baravuga ngo rega ngo ibintu byacu baba babicanye uriya mama aravuga mbese ubundi ngo murarinda ngo mwijujuta ngo muvuga ngo ibintu baba babicanye ngo hari umuntu mwumvise bavuga ngo wabicanyemo hano mu gipangu baravuga ngo nta muntu twavuze ngo wabicanye ngo nanone ngo tuzi ngo twebwe nuko turi kuvuga ngo bajye bacana ngo basigarize ngo n'abandi bantu ngo ngubwo uriya mama ahita avuga ngo umva ngo ikizamara impaka ngo ubundi ngakubwira ngo mukomeze mwijujute ngo mutazi ngo abantu babicanye ngo mujye mubifata ngo bishyire mu gifuka ngo mubijyane mu nzu mubibike ngo nicyo kizamara impaka ngo ngubwo arangije ubwo ngubwo birangije abana bahita bavuga ngo ni ko ngo bimeze ubu mama arangije ahita avuga ngo n'ubundi ngo ni ngiye ngo nanabicanye ngo n'ubundi ngo numva ngo mukomeje gukomeza muvuga ngo n'ubundi ngo nanjye guhabicanye ngo ni nanjye wabicanye uriya navuze ngo n'ubundi ngo nge nabicanye ngo ariko nacanyeho igikoma ngo natetseho igikoma cyonyine ngo ni ubwa mbere ntetse ku nkwi ndetse ndavuga ati rero mama ni ubwa mbere atetse ku nkwi yacanyeho atetse igikoma cyonyine nubwo abana nyine sinzi ikintu uriya mama yakomeje avuga uriya mwana ngo ni ponete avuga ngo n'ubundi ngo ufite ikintu
nimba ngafite ikintu ngo kimugira ngo impamvu ngavuga gutyo ngo ngima sinzi ikintu wavuze ahita avuga ngo eh ngo impamvu bivuze ngo ufite ikintu kikoshye noneho wowe uravuga ngo se ni igiki ngo kikoshye ngo kinyoshye umwana aravuga ngo nyine ngo ufite ikintu ngo kikoshye ngo niyo mpamvu mwako mama we ngo ngiye ngo ndakubwiye ngo ngimbana bicanye ngo ugucana ngo ari kusigarize ngabandi ngo ntago nkubwiye ko ngo ari ngo kubicana ngo ari bibi urakomeza uravuga ngiye umuntu ngo avuze ikintu ngo umuntu ngo atoramo ngibye ngiye umuntu ngo avuze ngo ikintu ngo umuntu akuramo ibyo ndango ariko se mama happy aba ngaba nabana ibyo yavuga byose ngo uyu wamureka ko uyu ngo ni umwana regara cyane umwana ange ubwanyu nubwo nabye ariko ndamuruta siko nakubwiye urangije tuvuga ngo mama kango yivuga gutyo ngo ni umwana ngavuga ikintu ngo kiba kimurimo bashaka kuvuga ikintu ngo kiba kimurimo kandi ngo umuntu avuze ikintu ngo wikuriramo ibyawe ngo wikuriramo ibyawe ngo navuze ati mba rukora bimeze ibyo ngo ibyo umuntu abireke rwose ibifuka nta muntu utabicana ndangije nge nahise nigira mu byanjye mita nitekera ubwo ngubwo nibwo hashize umwanya rero ngiye kumva numva nanice hariyo ngiye kumva numva pera pori naravuze ngo shango mama ka nguzi yuko ngo wa mumama nge ndabivuga uko nabibonye nabyumvise byose ngo wa mumama nguzi yuko ngo ari kumwe ngo na papa ara ku muhanda ngo ari kumubwira ngo bya bintu bya peraji ngo bya porina ndabwire se ni peraji abivuze n'ubu naza no turabisubiramo urumva nge nago nza umva nubwanyu twamwiko mama happy nge narenga nyurumva peraji arava mama kango ngwino hano ari ntetse ara munsi ngo ngwino hano ngo se niki nguzi uko mama ngo ari kumwe na papa hari ninjoro ngo ari kumwe na papa ari kumubwira ngo byame ndi bya porina nguzi ko porina bari mu mukubite ndavuga se bari kumwe koko ngo nukuri bahagaze hano ku irembo ngo ku irembo ngo niho bahagaze ndabwira rero byihorere wenda we n'igihe atari bukubitwe nibwo hashize umwanya ngiye kumva numva porina ngo baramukubise peraje ariko ya ntago bamukubise nuko yagize agahinda akayitarira noneho iriya mama ni umugore wa papa wabo oya uramama ni umupangayi natwe twese ntabwo ari umugore we kubera iki se warimo kutubwira ngo ni umugore we mbivugaho bitewe n'ibyo bavuga bande bavuga kandi abo ngabo baramuzi none se ubu ngubu koko niba avuze ikintu kikumvwa buri cyo avuze kikumvwa uko avuze agakubitwa uko avuze bagakubitwa abamama bakuze ntabwo bajya babesha mama niba ari umupangayi bameze gute ariko uriya mugore aje vuba aje gupangisha hano arakodesha inzu ngiriya kuriya muryango noneho rero nibyo simbizi ni nyirakuru w'abana ariko arakodesha n'abari bose n'abapangayo barimo ibyo by'abagore rero ntabwo ubizi niba bavuze niba avuze abwiye papa ikintu bakamukubita nk'uko bari bari kumwe nijoro hashira umwana bakazamukubita umwana ashobora gutekereza ibye nk'umwana ngo ntabwo ari ubwa mbere nkaryari buri munsi bya buri munsi umva reka nkubwire ntabwo uzaheka Okay, murakoze. Murakoze. Mati pararutanwa n'ibinzari zo mu mufuka wihanganura rugiye. Ndura mugore n'ubundi dusanga dufitanye bifu. Ire mugore. Ura mugore n'ubundi nyina bari kuvuga ngo ni umugore. Ngira uyu musaza. Yesi nyamvuga ikintu kitaba. Nashaka zanyitwaye mu mwikoma. Nushire bagiye kunyirukana. Ura mugore yanyishyize mu mwikoma. ngo ntibanyirukane nyine kwa kutari dutonganye bosi arangije nyine papa wawe aravuga ngo uriya nyine abwira bosi wawe ngo ntibanyirukane ngo n'ubundi ngo hano mu gipangu nta kintu ndi kumaramo ndisinya mvuga amagambo mvuga yasubiramo ubwo ngubwo agize te barangije aravuga ngo n'ubundi ngo uriya mukobwa ngo nashaka amwirukane ngo ubundi se ngo kari hano mu gipangu ngo kamare iki ndavuga ati anangije aravuga bose aravuga bitewe nyine n'ukuntu ubundi abana baravuze ati aho kugira ngo mwirukane uyu nguyu uriya mugore araje asanga kararisa no mu gipangu ngiye nitwa kararisa nyine
ataho kugira ngo amwirukanisha mu gipangu uramugura so akagenda papa wabyumva gutyo ahitama inzo hano mu gikari arangije akora iki bakazajya bagumya bajijurana abana bagura mu gipangu azatondise ngo ngo yamwirukanye ngo tugize imana ngo akamwirukana ngo byabara amahirwe ngo ngo rero twapfuye wundi tujya gutongana bya twaturutse naye niviriye mu kazi uramugura kwakayirwana mu rugo mbaca maravuga ngo gusenga ra mugore ngo katavuga none abaye kina ngo ko natavuga se muranchinzwe ubwo bahera ubwo arano kuri mugore arambaga ngo wowe ngo imbere yanjye ngurinye urumva ngo imbere yanjye ngo wurinye ndanje ndamuga ati nacyo ndinye ubwo ngubwo ise wuyu ngo yamaje kubyumvisha ndamubwira nti ndinye ni nawe urinye none hunde aramusubiza arambira ngo kare ngo gi imbere icyo giye baranyingiranye ngo gi imbere ngo yaragiye no kunkubita ngo gi imbere ngo gi haramunze ngo jya mu nzuko cyangwa kubita ndabya ngo jya mu nzuko cyangwa kubita ndangije ndagenda ninjira mu nzu arangije umugore aragumya aranuka amajije ukuntu ko papa w'uyu ngo arambira ngo kare ngo ndavuze ngo gende umese mu kanwa kawe ndamubwira ngo umese mu kanwa kanjye se ngo wagiye ukamesa mu kanwa k'uwo mwirirwa ngo ngomba nkamesamo se ngo wabanje ukamesamo kawe mu by'ukuri barirwana pe barirwana mvuga amagambo nzasubiramo nabo babahagaza nabisubiramo ni umugore we se simbizi nimba ari umugore we birirwana gute birirwana hano mu gipangu mu cyumba umba mu cyumba se ndabizi hankubirwana hano mufata amakuru nkuko ndi kuyaba kwirirwana gute se nimba abantu batoranye mu gipangu ndi mu by'ukuri sinajya ngo mbeshye bibye ni nk'umugore we nkumva ko ni byahora ni umugore we urebye sinabihagarara uri kumva ko atuye ku ruhande se ntabwo baturanye baraturanye ku ruhande kuko ari igihe na saa saba z'ijoro ujya kumva umwana ararize yamusize mu nzu wenyine bakaba bari kumwe rero isinya nanga amakuru igice ngo nuko nguko nanjye nabifashe kuko n'ubushije nanjye bari bagiye kunyirukana dupfa uriya mugore uriya mugore wundi kabitera niwe ikivuzwe kiremewe icyavuze kiremerwa bishyirwe nyine birangiye bigiye mu bikorwa ntabwo bijya ku ruhande ukuri wewe uzi hari ukuntu bajya bapanga ntabwo byabura yewe ntanga amakuru sinajya ngo nirare wenda mvuge ngo wenda na mugenzi wanjye yagize isoni zo kubibabwira ariko si abana bonyine natwe bakura aratubangamira gute natwe bakura aratubangamira ngo aravuga rikijyana nyine nk'umugore mbese nyine siwamenya uburyo baba bari gupanga aravuga rikijyana arabakubitisha pino nimugore urebye niwe wabakubitisha kuko twari tuvuye kugura ibinyomoro n'uw'iwanjye ndangije rero turitahira tugarutse uw'iwanjye araje hano mu gikari agarutse rero nanjye ngarutse mpinduye mvuye hano iwanjye nje hano ngo tuganire mbona papa wabo ari kubakurubana abajyana mu nzu ari kubakubita inshyizo mu maso ubu nyine mbibona gutyo gusa nuko nyine natwe twabibonye gusa urebye ni nayo yaba yabakubitisha kuko nta papa wabo yakwifata ngo ajye gukubita abana amakuru atamugezeho ibyo ntabwo biba ngo ameze nk'umugore we gute se ni iki n'iki icyo amubwiye kiremerwa rero uyu si umukobwa we se none se abana bo muramutsemo bagezeho bababwira ngo gutya na gutya ngo yajya akaba ntabwo bababeshye uri kumva gusa nyine nibyo biba nicyo kibazo kivutse kuba muje abana batavuye ku ishuri ngo nabo ubwo baba bibwire ko watinye kubivugira iyange buramba nawe umuntu nyitwa mu mwikoma ariko nashaka nabimenye kuko ntacyo bimbwiye kuko inzu yanjye igendana ku mufuka ese bariya ko batura wenda nuko batinye kuvuga kuko baturanye ariko ni ngombwa ati umwana musiga mu nzu yabyuka saa tanu z'ijoro yakanguka akaza akamureba noneho ni iki cyemeza ko hari ukuntu ajya yinjiramo ariyo mugore amasahani yakoze asiga umwana hari ukuntu mujya mubyumva se ndetse ubwa mbere nabyumvise se n'ubwa kabiri hari ukuntu babyumva kimwe byumvise nk'inshuro eshatu gusa nyine buri muntu amenya ibye nk'uko nanjye menya ibyanjye urakoze cyane urakoze si byo betelmas this is crazy man this is crazy so igisigaye namwe mufate ibyo mwafata
maze ndabizi ko mukunda gufasha cyane gukemura impaka nk'izi ngizi mugerageze muzikemure tumenye ese byagenda gute uko ariko kose this is Bitown TV arya nimero za telefone ni kangahe 0785 kugufasha ni iki wabasaba ko bagufasha iki cyo nabasaba bamfasha na amafaranga yo kwishyurira abana bakiga n'ibyo kurya nubwo bingora ariko nshinshuro ndabimenyereye abana bakiga yuri aseko yahakanye ko atari umugore wa papa wawe nuse yabyemera wese ariko nawe ukeretse kubyumva gusa hari ikintu cyemeza ko ariko se abana babivuze rimwe babivuze kabiri n'abapanga nubwo ndaba batinya urumva ariko nibyo bira kuvuga rero ngo abamuriri atayishyura twebwe se tubizi dute kayishyura kuba we niwe yuri mu mama ko ari n'umukecuru ariko yabyanze ngo murabeshe ntabwo ari kubimeze nose reba haba we atuye hano kuri inzu reba abo bantu baba muri iki gipango nose ubwo byabwirwa niki ni amakuru ariho nubwo yanabihakana abihakana ariko nibyo birazwi akeshi nanjye nkacunga gake gake akambwira ati ngwino reba kandabura nubwo banze kubivuga mwana karirira mu nzu yibereye mu byarimo uyu babanje impamvu banze kubivuga ni kubera iki batuye ko yabiruka buriya ntureba ko bibaye gutya amakimbirane ari bube nyuma yaha uzayumva buriya nundi arabwira ati noneho bampururije bavuze gutya na gutya uzabyumva nje ndimo gusaba abayobozi nimba b'umudugudu nimba murimo kureba gukurikirana kino kiganiro nimba mwakibonye kino kiganiro mube hafi mumenye kuntu mwakemura bino bibazo ngende neza abana bakabagabana ngenda nakuza nagenda nkagwa no kugasoza mama gatwarumwe na papa gatwarumwe ariko bapasuye bakoze divorce inzarira twishe kandi hari ibintu abana ntibari kwiga nje narivuyemo nagarukiye mu wa kane primaire kubera kurera abarumuna wanjye kandi ubona amazari ahangaha nase ntiyabishyurira inzu ya papa ni ingi n'izi no mu gikari zirahari no hepfo y'inzu zirahari na kariya kazu kamwe atuyemo wa mugore bitandatu yishyura ibihumbi bitandatu mu kwezi icyumba na salo aka ko haruguru yaho ni bitandatu naho bitandatu cumi harimo itatu y'icyumba na salo icyumba na salo n'indi y'ibyumba bitatu ibyumba bitatu byo nangahe umva ku kwezi amafaranga afata y'abapangaye ibihumbi mirongo itandatu na bingahe na bitanu mirongo itandatu na bitanu yego kandi urabona pe nta na kimwe abana ntibishyurirwa kandi no kurya niturya inzarira twisha akavuga ati nibagurisha nibwo tuzarya tuzarindira se ko bagurisha kugira ngo turye ahantu ashaka ko muguri mama wawe yagurisha ni hano ni izi nzu no hepfo na hano ahandi ni na hano hariya hariya ku rutoki gukira hariya kugeza hano ku muhariro naho ngaho no kugeza ku muhanda iriya ni irya iriya ntabwo ari iyanyu so ni hano hose kumanuka gutya ukagera hariya nta kibazo abayobozi ba hano ku mudugudu turabasaba ko mufasha uno muryango mukamenya bimeze gute bataza gukomeretsana cyangwa amakimbirane murazi namwe ntabwo ari ikintu cyiza ari bube kubaho ntureba se ko njyewe ndabizi ubuyobozi bwacu buraza kubafasha rero n'ubu babirimo tutarahava barimo bicise kandi mwabivuze se ko muri kwiruka sawa Bitown us until next time this is all reka tugende dukomeze n'izindi gahunda stay there peace